Kwa gatanu ukwezi kwa gatatu 29 2024. Uyu ni umunsi wa 89 w'umwaka. Muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza. Isezerano ry'umunsi. Nzakugira mwiza cyane. Nzaguha uburanga buhebuje. Nzakurinda ku manywa na nijoro. Amen. Ezekieli 36 ku murongo wa 35. Maze bazavuga bati iki gihugu cyahoze ari umwirare cyahindutse nka yangobye yo muri Eden, kandi midugudu yari yarasenyutse y'amatongo idatuwemo, noneho yakikijwe n'inkike z'amabuye ituwemo. Amen. Hari igihe Isirayeli yigeze kuba ikidaturwa, ihinduka ubutayu, umwira abantu barayihunga, inyamaswa ziraza zirahatura, utunyamaswa ingunzu ziraza n'ibihunyira biraza bitura mu nzu zabo, izo zihinduka imisaka. Ariko umunsi umwe Imana bahindura amateka, yongera kubagira beza, ngo icyo gihugu cyabo yongera kugira nka yangobye ya Eden. Imidugudu yasenyutse, Imana yakikiza amabuye y'inkike, abantu bongera guturamo. Nawe Imana igiye kugarura ubwiza watakaje, uburanga bwawe bugiye kuza, izakurinda amanywa n'ijoro, ugiye guhinduka nka yangobye ya Eden. Uzakureba wese azavuga ati yabaye mwiza, yabaye inkumi, yabaye umusore, ntasaza. Byakire mu izina rya Yesu. Amen.